Bro, bimeze gute se? Sawa pe. None se kariya kantu nshaka kugusaba? Ubwo se ubwo urumva nka sister wanjye nta kintu nakwima nyifite pe. Kari umuntu ugiye kunsura, wanegura igitebe. Arabazanye iki ubwo? Ni ibisheri byanjye nyine. Ni bingahe se ko numva ubigira byinshi? Ni umwe, ariko nuko nyine ndi gushyiramo benshi. Ntari ubwo nyine, ntari ubwo, reka mbigukorere, ariko nyine ubwo uraza kungurira akantu nimba isosi. Ntari ibindi akagura. Umva bro. Mwahageze se? Nope. Ese sister n'uyu wambwiraga? Nope. Hoya, n'inyuma se nyine urabona aho tuzanye, urabona atari ibogari? Hari umuntu wagira ngo arasa nka Godofre. Nope. Reba ibi bodaboda, reba ipantaro, basore nta nubwo wakubwira kuri sister, reba ubujodani, reba aho ameze fresh. Ariko wowe ubwo se ugize nk'ibibazo ukabona wenda nka mera arasohotse cyangwa papa wanjye arasohotse, ubwo mana we! None nta mafaranga afite, ariko nyine azayagira. Yewe sha, wowe iyo nkurebye sha sister, bitegereza nk'uko natwe dutegereje Yesu. Nope. Ase sister, ubu koko ubu urabona uyu mujama yazakugeza kuki? Yazakuvana he akakugeza kuki, usibye yenda kukonka imitsi byonyine? Ubwo nibyo. Ese sister, ko uyu mwana wanyu afite umudomo muremure? None se ngenda ukurusha? Guhaguruka twiyicare. Umva sha, utongera kunkozaho izo ntoki nkahita nzica. Umenye yuko hano hantu ari mu rugo, kandi inkoko iri iwabo ishonje umukara. Ase wowe, ko mbere twavuganaga neza, ubu ngubu bigenze gute? Reka, nari nzi yuko ugiye kuzana umuntu muzima, none reba umuntu uba uneje koko. None se urabona ari umurambo? Nope. Yewe, namba n'umurambo, ariko uyu sha, uyu warengeje umurambo. Basa brother, akira ngo amafaranga ujye kuri iyo kantu 400 si meza. Sha, ugize amahirwe, ntari kwarnya nkawuzuza. Nuko ageza, nuko nyine nawe ugize amahirwe ukaba ufite bino bice, ukaba ubinyinze mu maso nkaba ngiye, ariko wowe ninjye nawe. Imana irihangana koko. Ese chérie, uriya muhungu wanyu yanywa ibiki? Igikoma n'icyayi. Nese nta kandi kantu mujye mumurengerezaho ko mbona ntazi? Nope. Shawa kipe. Ziriya ko mbona wagira ngo ni effect za smoking. Shawa, uriya mwana wacu ntabwo ajya anywa itabi, ariko wasanga yavuze ibigaragara. Naho mbonyemo Godfrey. Aha ntabwo ari byo nikiniraga, ariko ubutumwa buba bwatambutse. Ngize kuba nteshejwe umutwe na kariya gahungu nsanze hano ngo ni gasaza kawe, none nawe ugeretse ukuntesha umutwe, ariko ubu nazanywe n'iki hano? N'amazuru. None se uyobewe ko wazanywe n'amaguru, ko nta n'agakirengo wenda mvuge ko ariko kakuzanye? Ese chérie, nawe uhise uhinduka aka kanya? Oya, ndahindukiye. Reka mpaguruke nigendere, kuko n'ubundi nishakira abandi, kuko ndabona nta kigiye. Oya chérie, naburaga. Ariko nawe ntukaburage kuriye, nese urankunda? Ndagukunda nk'inyuma. Erega nuko umbeshya, nuko uhora umbwira. Oya chérie, ntabwo nkubeshya, kuko kucyumva ko nkubeshya, ahubwo twicare twiganirire. Reka ngutere story rero. Ubwo se nuzinera zikankomera? Wipfukisha cyangwa ujye kwa muganga bakuvura. Ko nzi ko story zawe ari umunsira? Sha, none uyu munsi noneho ndabona ziramara umwaka. Sha, ndumva cya kibazo cyaje nzumvishe nahita ngagarira ko noneho. Oya sha, wowe tuzi ibintu biriho. Umva ukuntu ibintu bimeze. Ati buriya nurora kiriya gisister cyanjye, ye ati twebwe cyo kiragenda kigashaka abahungu bakundana, noneho akaza kumusura, yarangiza akamusaba ko nyine bajya kwiyandaya. Noneho ubwo akinjira mu nzu, nanjye urabizi ntiyancika, hariya amafite akarakirete, nikoza mu nguni nkaba nagafashe nkakaraga inshuro 3. Ceceka, aho si wa mu Imyenda, amabogisi. Buretse, aho si wa musister cya gihe nanjye yari ari kunyishyamanga zaho? Nturiyo. Sha nanjye niyo mpamvu nkubwiye yuko ari sister. Yarambwiye ngo inkweto yari yanayifuje, iramuka umuyobeyeho byari kuba Ko nzi ko nanjye nizeye mu mbaraga nk'iza Samusonira. Uri Goliyati ariko njye ndi Dawidi, kandi wibuke yuko Dawidi ariwe wishe Goliyati. Urumva njyewe ntabwo wanesha. Ahubwo komeza untere story, ndumva zari ziri kunjyamo neza. Nanjye katazanyobera, unambwira imva n'imvano yabyo, n'ukuntu mwabigenzaga, n'ukuntu byatangiraga, n'ukuntu nyine iyo deal yanyu mwayishyiraga no mu bikorwa, kugira ngo nyumve nyine nyumvire. Ubwo nakumvise. Ubundi tujye twarebye tubona turi mu bukene, dukeneye amafaranga, kandi mbona rwa sister ibihungu biragikunda, mbona nyine biragikunda, avuga ati reka natwe dupange iyo deal. Muyibyaze umusaruro. Tuyibyaze umusaruro. Komeza. Uwazanye uyu munsi, ejo nagaruka hazana undi. Ubu natwe turya neza, tukambara neza, mbese kubera amafaranga tuba twabigenjeje gutya. Ariko ejo bundi hari agahungu kigeze kuza, twari baranguye muri salon, twari baranguye, turi barangura. None se ubwo nawe murabikora ngo agaruke? Ubwo si ubwo waba wahuye na Jackie Chan ukifuza kugarukara? Reka reka, ibikorwa birivugira. Ubwo ni ukuvuga ngo musiga mubyangabanyije neza n'amafaranga yayabahaye, nta kundi. Ko numva muri ababeri? Ntabwo turi ababiri, ahubwo turi abahini. Baba babisangiye iwanyu. Bakaza gutya kikamuzana mukakiganiriza. Tukakiganiriza, twamara kukiganiriza. Nese ubwo nize mvuga mutera nk'umusore aka? Nazo sha, urabizi abahungu b'iki gihe baba bashaka gukozaho. Ubwo rero kimugati ngwino tugenda, irataha. Ubwo uri kuba uri ku rugi. Sha wimaramo amagambo. None ko hari igihe ko Ariko warumbabaje. Ihangane cyangwa ujye kwa makuru. Urongeye uratangiye. Oya, ndashoje. Nope. Ariko niwongera ndahita ngenda. Ubundi usibye ko nkukunda, ubu nakabaye nigenda. Kabaye bageze iyo ko se ni ngoma kumutera amagambo, ndabaho ne ko natamukuye. Nako chéri, mbabaye, ntabwo ndi bwongere pe. Chéri, tujye mu cyumba se kwiyandayanda. Eee, worosoye wabyukaga, ahubwo twagiye. Ako serapu nawe agiye kugukora nk'ibyo yakoze abana. Yabakoze ibiki? Uze winjiye muri iriya nzu. Nope. Iyi. Usohoka nta na bogisi. Igenda urambye. Noneho hariya afite gasaza ke kize taekwondo. Nope. Baragufata. Nanjye nari nibajije impamvu ukambwiye ngo tujye mu nzu kana nigendere. Arakubeshya, ntabwo ari byo. Yego, nanjye nabibonye ko atari ibyo. Wagashishwa utangiye kwinjira muri bisi, ndaje umbona. Bwa kangahe se kandi ndi kukureba? Wagashishwa utangiye. Ibiceri ni byinshi, ugize amahirwe ntari kwarnya nkawuzuza. Noneho ndabona ari annual. Sha wimaramo amagambo. None ko hari igihe ko ndeba ko hari igihe uzahasiga agatwe. Gatinga amahoro.